nk'uko ubivuze dufite igiterane twateguye umudugudu wa Taba ku bufatanye na komite y'abubatsi ingo. Ni igiterane gifite insanganyamatsiko ivuga ko umuryango muzima ari ishingiro ryo kubaha Imana. Hanyuma ni igiterane kizatangira ku itariki 14 z'uku kwezi kwa 10, azaba ari kuwa mbere. Kizatangira dukurikirana inyigisho hano ku mudugudu wa Taba saa 11 z'umugoroba tugeze saa 3. Hanyuma ni igiterane kizarangira ku cyumweru. Igiterane cy'umuryango kizamara icyumweru cyose kandi twigisha ijambo ry'Imana, duhugura kugira ngo abantu bose bazagerwaho n'izo nyigisho, cyane cyane abubatsi ingo. Twifashishije ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Imigani 14 umurongo wa 4 aho avuga ngo umugore w'umutima yubaka urugo ariko umupfu ararusenya. Tugenda tubona rero ingo zisenyuka kubera ubupfu bw'abantu, ari nayo mpamvu dushaka kwigisha abantu kugira ngo batunge ubwenge bwo kubaka urugo. Aho turi kumwe na korali Gahogo izaturuka muri paruwase ya Gahogo mu itorero ry'akarere rya Muhanga kugira ngo bafashe abantu bose bazabaje hamwe n'amakorali yacu dusanga nk'iriba nitabaza nk'uko bisa. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Twongeye kwereza ikaze abakurikiye Impanuro TV. Muri kano kanya twasuye ADPR paruwasi ya Taba iherereye mu mujyi wa Butare. Tukaba twahagiye ku mpamvu twari twumvishe bafite igiterane cy'umuryango, baraza kubidusobanura mu magambo arambuye. Turi kumwe n'umwarimu mukuru agiye gutangira twibwira nasona nabona kuri Impanuro TV muri rusange iby'icyo giterane ndetse nabo kigenewe. Mwarimu turakwakiriye. Murakoze cyane. Nitwa Twahirwa Remo, ndi mwarimu nyoboye umudugudu wa Taba, ndi umugabo ndubatse. Nyuma nk'uko ubivuze dufite igiterane twateguye umudugudu wa Taba ku bufatanye na komite y'abubatsi ingo. Ni igiterane gifite insanganyamatsiko ivuga ko umuryango muzima ari ishingiro ryo kubaha Imana. Hanyuma muri icyo giterane tuzaganira ku bintu bitandukanye cyangwa se ku ngingo zitandukanye, harimo umuryango muzima wubatswe mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu ijambo ry'Imana. Hanyuma umuryango muzima twifuza wubatswe mu buryo bw'iterambere cyangwa se mu buryo bw'umubiri, ufite ibiwukwiriye kugira ngo abe ari umuryango muzima wo kwishimirwa. Ikindi tuzaganira ku bijyanye n'umuryango muzima wubatswe mu buryo bw'umuco mwiza, umuco wacu, umuco w'igihugu ufite indangagaciro zikwiriye umunyarwanda n'umukristo. Hanyuma ubwo tuzaganira mu bijyanye no kurera abana neza cyangwa se kubaha impanuro zikwiriye nk'umuryango, gukunda igihugu. Tuzaganira uburyo umuryango ukwiriye no gufasha abandi, umuryango muzima ugafasha abandi kuva mu bibazo ukajya mu bikwiriye umuryango mwiza. Hanyuma ni igiterane kizatangira ku itariki 14 z'uku kwezi kwa 10, azaba ari kuwa mbere. Kizatangira dukurikirana inyigisho hano ku mudugudu wa Taba saa 11 z'umugoroba tugeze saa 3. Hanyuma ni igiterane kizarangira ku cyumweru. Muri iyo minsi yose tuzagiramo abashyitsi bazajya baza kutuganiriza kuri izi nsanganyamatsiko twavuze haruguru. Ngira ngo nk'uko nabivuze, abo bashyitsi dufitemo umushumba w'itorero ry'akarere, dufitemo umushumba wa paruwasi ya Taba, dufitemo umupasiteri n'umushumba w'itorero ry'akarere rya Bugesera. Hanyuma tukagiramo umuvugabutumwa witwa Kiyange Adaderirene, nawe azaba hari. Dufitemo pasiteri Rudasingwa Claude ashinzwe ivugabutumwa muri ADPR. Hanyuma tukagiramo na pasiteri Mutaganzwa Viateri n'umushumba w'itorero ry'akarere rya Gisagara.
aba bashyitsi bose bafite uburyo bagabanije muri iyi minsi mu rwego rwo kugira ngo baganirize ijambo ry'Imana, batanga impuguro ku muryango. Hanyuma iki giterane gifite umwihariko ko kuwa gatandatu saa 2 za mu gitondo hazaba umwiherero w'abubatsi ingo, ni ukuvuga umugore n'umugabo. Kandi turashaka kubwira abantu bose batwumva ko ni igiterane gikinguye ku bantu bose, baba abakristo baba n'abatari abakristo, ariko bumva bifuza kuza kwakira inyigisho zabafasha kubaka umuryango muzima. Umwihariko rero w'umwiherero wo abazakenera kuwuzamo bazabanza batumenyeshe kuri contact turi bubahe kugira ngo tubashe kubategurira ari aho baba bari cyangwa se n'uburyo bwo kubakira kugira ngo izo nyigisho bazazakire neza. Numva ni igiterane twitezemo impinduka kuko umuryango nyarwanda ukeneye kubakika, kandi iyo umuryango nyarwanda wubakitse bituma n'igihugu kiba cyubakitse ndetse n'itorero ryacu. Twumva hari impinduka kuko tubona muri iyi minsi hagenda haboneka ibintu bidasanzwe, abagabo biyahura bavuga ko abagore babo bamereye nabi cyangwa se ugasanga baricanye. Ariko twiteze impinduka ko umuryango wongera kubakika, haba muri aka karere ka Huye ndetse no mu gihugu cyacu cyose. Nizo mpinduka twiteze kandi twumva Imana izadushoboza bikagerwaho. Murakoze. So nagira ngo nkubaze gatoya hano nk'umuntu ukurikiranye Impanuro TV muri kano kanya ashobora kwibaza, nanjye nibajije icyo giterane kuki mwahisemo ko kibera hano kuri Paruwasi, ntimutegure nk'ahantu hahurira abantu benshi ku buryo yenda bashobora kwagira bakisanzura n'abandi bantu basanzwe? Twatekereje kugitegurira hano kuko twabonaga ariho dufite uburenganzira bwihuse, ariko n'ubundi turimo turabitekerezaho ko twazategura igiterane cyagutse kikabamo inyigisho n'ubundi zitandukanye zo gufasha umuryango kuko biri mu nshingano zacu. Ariko twashatse ko cyabera hano kubera ko twumvaga dukwiriye kubikora mu buryo bwa vuba kugira ngo dufashe abantu, ariko tunateganya ko tuzagura, dushobora kujya kuri stade, dushobora kureba n'ahandi hashobora guhurira abantu benshi kugira ngo izi nyigisho zigere kuri benshi. Dusoza nagira ngo utange nka nimero za telefone cyangwa se n'ahandi hantu runaka mushobora kuba mwaboneka byoroshye ku bantu bifuza kuzagera muri kino giterane bakaza batayoboza ahubwo baza bisanga. Nimero ya mbere 0788 65 70 46. Ushobora kandi no guhamagara 0788 46 88 48. Ushobora no guhamagara 0788 75 75 57 59. Nagira ngo usubiremo izo nimero uvugana ba nyirazo, uvuga yenda n'icyo bashinzwe kugira ngo umuntu azahamagara azabahamagara. Iyi nimero 0788 65 70 46 ni ya Beatrice. Hanyuma uyu nguyu ni umwe mu bagize komite y'abubatsi ingo kandi ashobora gutanga ubusobanuro buhagije ku muntu wese wakwifuza kuba muri iki giterane cyangwa se no muri uyu mwiherero by'umwihariko. Ashinzwe kumenya abantu, mbese ashinzwe imibereho myiza muri make. Hanyuma hari 0788 46 88 48. Yitwa Edith, nawe numwe mu bari muri komite y'abubatsi ingo, nawe yafasha abantu mu bakeneye amakuru no kumenya uko igiterane giteye. Hanyuma dufite n'indi 0788 75 57 59. ni witwa Charire. Uyu Charire niwe ushinzwe itangazamakuru muri iyi komite dufite hano y'abubatsi ingo.
hanyuma ubwo abakenera bose kumenya amakuru nk'uko nakomeje kubivuga, aba bose uwo banyuraho yabaha amakuru meza kandi yo kumufasha. Murakoze. Kongera guhereza ikaze abakurikiye Impanuro TV ikora online. Nagira ngo nangire nshimira abantu batandukanye bamaze gukora subscribe ndetse n'abatarakora subscribe kugandaho kugira ngo twemeze kugenda tujyana umunsi ku wundi. Muri kano kanya twagize umugisha, twasuye Paruwasi ya Taba, ntabwo twari kugenda tutaganiye n'umushumba waho kugira ngo agiye gutangira bibwira, ababwire uwo ari we muri rusange, tuze gukomeza tugenda tuganira kugira ngo tugende dusangira ibyiza byo mu itorero rya ADPR Paruwasi ya Taba. Pastor turakwakira. Nitwa Revera Habishuti Jean Paul, umushumba wa Paruwasi ya Taba ADPR mu itorero ry'akarere rya Huye, Rurembo rw'Amajyepfo. Pastor turabashimiye mwatwakiriye. Nagira ngo muri rusange nk'umukozi w'Imana mutangire mutwakira n'abandi bantu bakurikiye Impanuro TV muri kano kanya. Murakoze cyane. Dufite umugisha wo kwiyegereza abandi bantu bari kutwumva, tubamenyesha yuko kuva ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 10 kugera kuri 20 z'ukwa 10 dufite igiterane cy'umuryango kizamara icyumweru cyose, kandi twigisha ijambo ry'Imana, duhugura kugira ngo abantu bose bazagerwaho n'izo nyigisho, cyane cyane abubatsi ingo. Ni ukuvuga ngo kino giterane mwateguye cy'umuryango kirareba abubatsi ingo gusa? By'umwihariko kirareba abubatsi ingo, ariko kubera ko dushaka kugeza ubutumwa ku bantu benshi, kizahera ku munsi wa mbere tugeze ku munsi wa gatandatu. Muri rusange urubyiruko rurimo, abana bacu barimo, ariko nitugera ku wa gatandatu dukore seminari y'abubatsi ingo, tubabaza ibibazo, tubabaza n'ibitagenda neza mu miryango yabo. Iki kintu ni ikintu cyiza cyane, kubera ko umuryango nyarwanda muri rusange abashakanye bugarijwe n'ibibazo bigiye bitandukanye, bamwe wenda ugasanga ngo banicanye. Iki kintu mwagitekereje mugendeye kuri ibyo ngibyo cyangwa n'ibindi bintu biri ku ruhande tutarasobanukirwa? Twagendeye ku bibazo byinshi bigenda bigaragara mu miryango, twifashishije ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Imigani 14 umurongo wa 4, aho avuga ngo umugore w'umutima yubaka urugo ariko umupfu ararusenya. Tugenda tubona rero ingo zisenyuka kubera ubupfu bw'abantu, ari nayo mpamvu dushaka kwigisha abantu kugira ngo batunge ubwenge bwo kubaka urugo. Tukifashisha n'andi magambo mu Migani 24 umurongo wa 3 bavuga ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rukomezwa no kujijuka. Urumva ni ingenzi kwigisha umugore cyangwa umugabo ndetse n'abana muri rusange kubaha ababyeyi babo, kariwe murage biba no mu masezerano y'Imana. Ucyumva ahangaha urumva ko bireba abantu bo muri ADPR gusa? Sobanurire neza kugira ngo n'abantu bashaka kuzitabira kino giterane, kubera ko inyigisho bagiye kumva zivugirwamo ari ingirakamaro, babashe gusobanukirwa yenda niba nawe bashobora kukitabira. Tuba dushaka kwigisha abakristo bacu kugira ingo zuzuye zubaha Imana no gutanga uburere bwa Kristo mu miryango, ariko niyo mpamvu dukinguye imiryango kuva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa 5, ndetse ku munsi wa 6 mbere ya saa 6 kuva saa 2 za mu gitondo kugeza saa 7. Bikaba ari umwihariko ku bakristo ba ADPR gusa Paruwasi ya Taba, kugira ngo bigishwe ibyo tutunge ingo nzima muri iryo torero. Ariko nyuma ya saa 6 imiryango irakinguye ku bantu bose bo mu matorero duturanye atandukanye, n'abandi bantu batarumva Yesu n'abashaka kumwakira, aho tuza turi kumwe na korali Gahogo yitwa izaturuka muri Paruwase ya Gahogo mu itorero ry'akarere rya Muhanga, kugira ngo bafashe abantu bose bazabaje hamwe n'amakorali yacu dusanga nk'iriba nitabaza nk'uko bisanzwe. Muri rusange hazaba hari iyo korali zo kuririmba, hari abandi bantu runaka muteganya b'abashyitsi badasanzwe ku buryo bashobora kuba bazabafasha kugira ngo zino nyisho zibashe kugera ku banyarwanda muri rusange? Dufite umukozi w'Imana uzwi nka Masumbuko Josue uyobora itorero ry'akarere rya Bugesera mu Rurembo rw'Iburasirazuba, azaba ari kumwe natwe, ndetse n'uhagarariye ivugabutumwa mu Rwanda ishami ryacu ryitwa DV Rudasingwa Jean Claude azaba ari ku munsi wa 6, ndetse na Revera Mutaganzwa Viateri uturuka mu itorero ry'akarere rya Gisagara. Abo bose tuza turi kumwe na nyakubahwa umushumba w'Ururembo rw'Amajyepfo, nawe azatanga ikiganiro muri iyo seminari. Icyo giterane kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa nyuma nkuko twabyumvishe bifite iminsi 7, bizaba bibera kwitabana ahandi hantu muteganya ko mushobora kuzabyimurira? Kuva ku wa mbere kugeza ku wa 6 saa 6, kuva ku wa mbere kugeza ku wa 6 bizabera kuri ADPR Taba, umudugudu wa Taba, ariko by'umwihariko tukore umwiherero muto w'abubatsi ingo mu rwego rwo kureba ko ibyo bize icyumweru cyose babifashe.
nyuma ya saa sita dukorere ku Itaba, ndetse no ku cyumweru tuzasoreza muri ADPR Taba. hari ibintu bidasanzwe muteganyiriza nk'imiryango yenda izaba yagaragaje ubwitabire cyangwa se kuba mu by'ukuri barakurikiye inyigisho zanyu neza cyane? duteganya gutanga impano ku bantu bamwe na bamwe, ariko mu rwego rw'ubusabane hazabaho umusangiro wo gusangira n'imiryango, ingo z'abashakanye, umugabo n'umugore basangirira hamwe, ndetse tubifuze kubaka ingo nziza. uko byumvikana muri rusange. Ese iki gikorwa ni igikorwa cyiza cyane ku muntu wese ubyumva, ni ikintu kije gufasha umuryango nyarwanda muri rusange. Mwamuteganya ko gishobora kuba ari ngarukamwaka cyangwa kigiye kuba kuri nshuro nta wundi mwaka yenda cyangwa se yindi nshuro muteganya ko kizongera kubaho? Inshingano z'itorero ryacu ADPR, cyane cyane paruwasi ya Taba, twebwe kwigisha no guhozaho. Nta nubwo tubikora ngarukamwaka, ahubwo twiha ibihembwe. Dushobora kureba tukavuga ngo ubu ni mu kwezi kwa 10, tukasanga no mu kwa 2 dushobora kongera kugitegura kugira ngo twigishe n'abandi bacikanywe, kandi bidukundiye buri mwaka tuzajya tugishyiraho igiterane kinini cyane. Nagira ngo dusoza mutange nk'amanimero yanyu ya telefone nk'umuntu umva ushaka kwitabira kino giterane kubera inyigisho runaka yumva zimureba zigiye kwigishirizwamo ahangaha, azabashe kuza. Muri rusange mutange n'ubutumwa muri rusange ku muryango mugari nyarwanda utabanye neza muri rusange. Nimero zanjye z'umushumba wa paruwasi ya Taba ni 07 8 53 179. Tigo ni 07 2 8 3 inyigisho rero nkuru natanga nuko dufite ubutumwa bwo kwigisha abashakanye kugira ngo bubake urugo ruzima, kandi no guhugura urubyaro rwacu kugira ngo rukurire mu buntu bw'Imana, bagire uburere bwa Gikristo.